mukomere cyane n'umukunzi wanyu makonda garutse uyu munsi nagiye muri twarishive twange nsanga ahantu nigeze nkora iyo ndirimbo ndabizi neza ko washize igihe ntabwo hashize nk'imyaka ine cyangwa itanu iyi ndirimbo nyikoze Kayibanda wagaruka ukareba ubu barica bagataba bagashyira ku karubanda ni Karinga Repubulika waharaniraga ntayo Habyara wagaruka ukareba amahoro twaririmbaga yabaye amahomvu ni byinshi cyane ntabwo ari by'uyu munsi nkuko nabibabwiye ntabwo urugamba rwinjiye mwaka kanya gusa hari igihe ibyo nkora harabo bisetsa kubera ko batabazi impamvu y'ibyo nkora ariko kandi ko nababwiye kare nari mfite igice cya kabiri nagisubitse kubera ko ibibazo byose nintegereje mu kiganiro kiganduga ku kiganiro cyabivugaga ngo ndangira inzira ibuye ryagaragaye rihongore imijyo yose ikaba amafune muri icyo kiganiro hari byinshi cyane narindi kwibaza kandi ikiganiro cyari gihari ariko nagisubitse kubera ko ibintu byose nibazaga basaga n'ababishubije mu kiganiro ku isi n'ijuru TV abagikurikiranye cyangwa bazagikurikirana muzabisangamo ntabwo rero ari ngombwa ngo nkomeze nsubiremo ibintu kubera ko tugomba kujya mbere kubera ko ikiganiro cy'ubwashize cyari cyateje urujijo hazamo ijambo ko Kayibanda yananiwe biki n'ibiki ntabwo benshi ntabwo babyumvise nanjye ndimo kandi hari ibyo ntemeraga niyo mpamvu nakoze kiriya gice cya mbere ariko ubwo reka dukomeze noneho harindi audio harindi video ejo nabashiriyeho YouTube itikuraho YouTube azikuraho rwose cyakora agenda yifite nshobora kwireba cyangwa yohereza undi muntu ariko hari umuntu wayo yinyohereje ariko nayo nsanzwe nyifite none ndavuga nti iki kintu gishobora kuba ari ingirakamaro kangisangiza abandi bantu nagishyizeho rero uburyo ibya corona byateguwe n'uburyo abintu birako abantu nigeza kwivuga mu kiganiro cy'abanje hirya y'ejo mvuga ko umugambi uri kuri korona kugabanya abantu ku isi abantu ni benshi hari abantu batifuza kubona abandi bantu mu maso niyo mpamvu rero gure nabaye nyishyiraho my audio ari mu gifaransa n'icyongereza kiri gisemwe mu gifaransa noneho YouTube hitirangira ati mako wete icyo giti nticyurirwa ubwo rero niko iyo video mwahise muyibura ariko ntabwo ari njye wayikuyeho mu byumve niko bimeze yisi niko imeze abayiyoboye no kubateye nta kundi ntabwo ari kufobya bya corona kandi Microsoft nyiri bibi ubuhinga dukoresha abakozi bagomba kubyumva bakabyemera nuko bimeze nuko bimeze iby'isi nuko
Ubwo rero ndagira ngo tuganire ku kintu kimwe nange nsozera kandi kuri iki kiganiro cya Kiganduga. Murumva ko nabiririmbye kera ntabwo ari ibintu bibaje aka kanya. Gusa igitangaje rero ni uko kwa kuri twakubuze. Uyu munsi rero nkaba ngiye kuvuga ngo gute ushobora guhereza Habyarimana ubutabera wabwimye Kayibanda. Tuvugisha ukuri, gute ushobora kumva ubutabera kwa Habyarimana wabwimye Kayibanda? Gute ushobora kumva ubutabera ukabuhereza Bizimungu wabwimye Habyarimana? Gute ushobora kumva ubutabera ukabuhereza Kagame wabwimye Bizimungu? Numva ukuntu ubutegetsi bw'u Rwanda buyoborana. Nibura umunyakuri. Kugira ngo umwana wa Bizimungu azaza kukwiyambaza nk'umuntu umuhereza ubutabera. Warabwimye Habyarimana. Uwo mwana hari ubutabera azaba kubonamo. Ni urugero ntanze. Gute umwana wa Habyarimana azagukenera ko umuhesha ubutabera mu rukiko warabwimye umwana wa Kayibanda. Hano muri Amerika hari system ihari. Aho ugiye hose iyo ari ahantu abantu basaba gufashwa, gutunganirizwa, kumarandevu mu isoko hose abantu bateranira mbivuga uko uwageze bwa mbere ni ufashwa bwa mbere. Hakabaho umwihariko w'abantu bafite ubumuga bwo kuba batabona, kuba abantu bagenda bibagoye, bagenda mu tugare tw'abafite ibibazo by'ingingo, bivuga mu Kinyarwanda gitomo ibimuga. Abo bantu bagira umwihariko haba mu isoko, haba muri bisi, haba ku modoka zibatwara, haba kwa muganga, haba ku ishuri, haba no mu kiliziya, aho abantu batera no mu rukiko. Aho abantu bose bateranira, abo bantu bagira umwihariko. Niwo mwihariko wonyine. Ariko ibyaha bakoze amategeko arabareba, ariko bisunze bwa bumuga, se byabikoze bivanye n'ubumuga yari afite. Aho icyo cyonyine. Noneho tubanze turebe. Gute nzasimbuka nkajya kumva akarengane k'abana wa Habyarimana cyangwa umuryango wa Habyarimana cyangwa abantu bamwiyumvagaho nkabo bayoboranye, ntarumva akarengane gakabije ndetse gateye agahinda ko kwa Gregory Kayibanda. Tuvugisha ukuri, tureka amatiku. Niba mushaka gutanga ubutabera, tureke amatiku, tureke kwikunda, tureke ibiki. Gute ushobora kumva karengane Habyarimana yagiriwe, ariko ubwonko bwawe n'amaso yawe n'ibitekerezo byawe n'inyurabwenge ryawe bikagusimbutsa ntubone akarengane cyangwa se ubutabera abantu bo kwa Kayibanda bagiriwe? Iki ni ikibazo ndi kwibaza. Niba dushaka kubaka u Rwanda ruryoshye nk'uko Rashid abivuga kandi yabivuze, kuba ubutabera bwahabwa Perezida Kayibanda ntibivuze ko ubutabera butahabwa Habyarimana. Ariko se ninde ukeneye ubutabera bwa mbere kugira ngo ubwo bwa kabiri bugerweho? Ni Kayibanda. Kindi kibazo, ese ubutabera bwa Kayibanda bwatuma ubutabera bwa Habyarimana buburizwamo? Kuri uruhande cyangwa ruri? Aho niho tujya twibeshyera rero. Ukumva ko kuba umuntu wikoze yaramukatiye agakora igihano cye byarangiye wamwambuye ubuzima. None se tuzavuga ibyiza bya Kayibanda gute tutaramuhaye ubutabera?
None se tuzajya kuvuga ibyiza bya Habyarimana nta butabera yahawe. Mu butabera ni ugushungura. Ni ukureba itaragenze neza. Ni ukureba aho umuntu yarenganye. Ni ukureba aho umuntu yirenganye inshingano ze. Ibyo byose rero nibyo bikubiye muri iryo jambo mvuga ngo gute ushobora kurenza amaso n'ubwonko bwawe. Ubutabera kuri Kayibanda ugasimbukira kwa Habyarimana. Ese guhereza ubutabera Kayibanda bituma Habyarimana we agakena ubwo butabera tutagiye mu byo kwikunda no kubeshya. Nkuko nabivuze kare rero igice cya kabiri nari nzanye hano kugira ngo mbabwire ngo igice cya kabiri nakivanye kubera ko ibisubizo byose byatanzwe. Ariko kandi umuntu wirengagiza ko Kayibanda yarenganye uwo muntu nta n'ubutabera ashobora guhereza abo muryango wa Habyarimana. Hari ijambo uyu munsi rya nkanze njya nkunda kuvuga kuri kiliziya abantu bakibaza ko niko makiliziya. Oya, kiliziya katolika ni idini nini cyane ifite abayoboke benshi mu bemera bya gikristo, ariko nayo ifite ukuntu yagiye yitwara mu nzego z'amaleta n'ibiki ugasanga kiliziya na leta ni ibintu biri isambamba. Ejo bundi narabibonye ku rupfu rwa Kizito ubwo bari basigana ngo ninde uri bumusomere misa. Nabonye Perezida Thomas Nahimana akangurira ahimiriza abantu ko bagomba gushaka umusomera misa kuko Kigali yari yatangiye guteka imitwe ngo yiyahuye, kandi uyiyahuye ntasomerwa misa. Ubwo rero ukuri nyine kuraboneka, haboneka umwe witanga, mwarayibonye iyo misa simbisubiramo. Noneho hari ijambo bavuze uyu munsi numva nkubiswe n'inkuba. Gute Kayibanda bamwima misa? Icyo kintu murumva icyo kintu koko rwa rubanza gute ushobora kurwigarika none? Kuko abantu bajya bigiraho ibintu abantu bakishyira ukagihakana ariko ugahita ukiyandika wati mako wambaye amantuze mu mutwe amayikuteri mu matwi tirekada kandi nayambaye ntujya wambara amayikuti ntirekada ati ndarengana sinzi ko kandi uri kumbaza ari kumbaza ndi kumusubiza nzambaye. Gute umuntu w'umukristo nk'uko numvise abamuzi bamuvuga ubwo yinjiraga mu kiliziya nuko yitwaraga mu kiliziya twara nabibonye ko niyo myumvire niyo myemere yari afite n'ubumenyi niyo yabuvanye akaba yari afite n'umubyeyi we wari umukategiste niko nabyita bakategiste ni baba sinzi ukuntu babita ngiye kwanga mubita gute ngo muzansubiza abakategiste bari abigisha gatigisimu. Ya ni n'umubyeyi we nibyo nibwo buzima yabagamo na Kayibanda nawe nibwo burere yahawe. Gute ku rupfu rwe habashobora gushidikanywa kutamusomera misa n'umugore we ndakeka? Mwumva icyo kintu namushaka gutanga ubutabera nta guca ku ruhande nta kugira gute nta kubeshya n'amarangamutima umuntu wapfuye uramwima misa ngo bigende bite? Nuwaba yiyahuye ndi utanga misa nayimuhereza ibyo ntibindeba. Sinzi ku munota wa nyuma ari gutera ukuguru kwa nyuma icyo Imana iba yamwandikiye, ibyo ntabwo ari ibyanjye. Mbyemere ibyo ko umuntu wamusomera misa yapfuye nabikora none nayimusabira. Ubwo rero icyo kintu cyanteye kwibaza ndavuga nti no uko byagenda kose nubwo buri muntu wese akeneye ubutabera ariko ibyo biragaragaza ko Kayibanda yarishwe za mpamvu zo kunanirwa ntazikiriho. Umuntu wakombye gusabirwa misa ahubwo uti yarananiwe izo muwe bamugiriye ko yananiwe noneho agafungwa muri buriya buryo agapfa mu buryo bubabaje warangiza ntumusabire misa. Ariko kuri uruhande kandi mbibutsa ko
ntabwo ndi kwivuga bya bindi by'ubukiga n'ubunyenduga rya ngumbwira abandi birengagiza ukuri bashaka kwikunda bumva ko wapfuye ari uyu nguyu gusa uri atapfuye bumva ko wahohote ari uyu nguyu gusa uri atagize gutya no ibyo ni ikintu mbahaye mu byukuri aha ni ikintu kigaragaza neza ko gahunda yari yarateguwe yashyizwe mu bikorwa gusa nkabamibaza ko hari ubundi buryo Repubulika ya kabiri yabyitwayemo nyuma y'urwo rupfu ariko igikwiriye ni ukuvuga ngo mbabarira n'ababwiye ngo mbabare bagatanga imbabazi nta kindi niba ari indishyi z'akababaro zigatangwa abiciwe abaro mu buryo bw'amahere nk'uko nguko bakabisubiza ariko kandi ntivuze ko abiciwe nabo bagomba kuba abantu bahutaza kuko kugorora uhutaza bitera guhungabana kuruta uko bari kubirekera uko bimeze ikindi hari uburyo tuvugamo amagambo dufite ukuri amagambo wayavuga nabi n'uburyo yavuzemo bigatuma n'ukuri kwari kutumvikana bidahabwa agaciro ibyo nabyo abantu bafite ivuzi dukunda kubigira ariko turi ba muntu natwe tugomba kwiga ntabwo rero mbatindiye ntabwo ngiye kujya kure reka ndebe akaririmbo mbasezeza ko umugabo bita niyo mugabo Filemo uvuga ngo kuki utaba ba rukundo kuki tutaba abanyamahoro reka nze ndebe ndebe ko akaririmbo nakabona rwose ndebe ko nakabona ubundi simbizi rekanze ndebe aho nagakura rwose byambera byiza kandebe rwose rekandebe byamfasha we byamfasha nkabonye nakaririmbo keza rwose urihe niyo mugabo rwose ko ndirimbo yawe nyikunda ariko ni ntayibona muramba bare ndashyira hindi ariko yambabaza rwose niyo mugabo filimini okay hari nabankabonye reka mbasigarane rero aka karirimbo ka kuyu muvandimwe Yeah, tuzaba bagaho